Irwanda 250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda 250, The Voice of Truth. Ushobora kwibaza ngo iyo operation ni yihe? Ese wabuze umukunzi wo kurushinga, wabuze urubyaro cyangwa akazi? Aho ni waba wikeka hinyatse ku buryo ifaranga ryose ukozeho riguca mu myanya y'intoki mu buryo budasobanutse, cyangwa wazahajwe na bene ngango benda kukumaraho utwawe twose. Ibi byose muganga gakondo abifitiye ibisubizo kandi mu buryo burambye. Ubyumve neza ko muganga gakondo azobereye cyane mu gukemura amakimbirane mu miryango kandi akavura indwara zose z'amarozi n'iziyashamikiyeho zose. Ndashimira umuvuzi gakondo yaramfashije cyane, najyaga nwitinda kubera kunzinga zikavamo rimwe ninazibone, ariko nshimira Imana ko umuvuzi gakondo yakomeje kunkurikirana. Ubu mfite umwana mukuru, tunabashishikariza no kumugana namwe akabafasha. Iki ni cyo gihe cyiza cyo kumugana niba ufite uwakwambuye wanze kukwishyura burundu cyangwa ukeka ko uwo mwashakanye guca inyuma. Ndashimira uyu muganga gakondo ko yaramfashije cyane, nari mfite ibintu binjagata mu mutwe, mugabo wanjye aransigajya mu bandi bagore haragenda, ariko nahuriye n'uyu muganga gakondo yaraje rwose angarira umugabo aramvura ndakira, ubwo rwanjye rwasubiye ku murongo. Ubu genda umuhamya wo guhamya ko uyu muganga avura rwose. Nawe wizahazwa n'ikibazo kandi hari igisubizo. Icyiza cye nuko imiti ye ayigusangisha aho waba uri hose mu isi yose, kuko akorana na DHL. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri nimero uri kubona muri screen yawe. Torinyo mfite amakuru menshi. Mfite amakuru menshi cyane ku birebana n'uyu mugabo, cyane amakuru nahawe n'umuntu arambwira ati bwana Kamageshi, iyi nkuru kuri Irwanda muyivuge. Yego. Atariko kandi yego uyivuge ukwiri, ntuyivuge uko ntayiguhaye. Muri make iyi nkuru kuri Irwanda muyivuge, ariko muyitwara akantu ku kandi umurongo ku wundi, ntihagire icyo mwongeramo cyangwa ngo mukuremo. Yego. Ahangaha rero ikintu nakomeje kugenda nkurikirana by'umwihariko ni abagabo by'umwihariko ngo bafite imikoranire ikomeye cyane na Monesco. Yego. Ndagiye nkubwire ko iyi Monesco iri hariya, iyi Monesco yabuze aho imenera. Yego. Yabuze aho imenera kugira ngo imenye amakuru ya nyayo ya mama 23. Kubera ko iyi Monesco iri hariya yamaze gutakarizwa icyizere na leta ya Kongo. Yego. Kubera yuko iyi Monesco mbere na mbere yari ifite gahunda yo gufasha leta ya Kongo gukumira iyi mama 23, ariko biza kurangira mama 23 baganjije, ndetse bakaba bari kubana nayo muri Goma. Yego. Bakaba bari kubana nayo muri Goma, ariko nta kintu na kimwe, nta makuru FARDC ishobora kwakira by'umwihariko kubirebana na Monesco. Yego. Ubushize duherutse kugaruka ku bitero bya drone byagabwe muri by'umwihariko muri Goma. Bikaza guhitaramo umwe mu bakozi by'umwihariko ba UNICEF. Yego. Byavuzwe ko muri ubu bugambanyi Monesco yari irimo. Varimo mama 23 yamenya ko iyi Monesco iri mu bugambanyi, ahangaha ngo yahise ikora icyo bita kubana by'umwihariko ku ruhande rwa Monesco. Umuntu wo muri Monesco ugiye kugira icyo akora by'umwihariko muri Goma araherekezwa. Yego. Agakurikiranirwa hafi, ubundi akongera agasubira mu kigo cya Monesco. Nta muntu wo muri Monesco wemerewe kwidegembya uko yiboneye by'umwihariko muri uyu mujyi wa Goma. Yego. Abangaba rero mu butasi bukomeye cyane bwa mama 23 iyi Monesco baganiriye na Chirombo, kubera ko n'ubundi ibingibi urabizi ko ni ibintu uko byakagenze kose byakagombye kuba bigomba kuba, kubera ko n'amasezerano bagiranye yuko FARDC igomba kohereza abasirikare, mama 23 nayo kohereza abasirikare, hakiyongeraho abandi ba Monesco, ubundi bagakurikirana ibirebana n'aka gahenge. Yego. Ibingibi byagombaga kuba, ariko bakibona mu witwa Major Kitoko. Yego. Ibintu bisa nkaho byahise bisubira urudubi. Kugeza kuri isaha rero natangiye nkubwira ko kugeza kuri isaha aho byari biteganyijwe ko bagomba kuba atariho hantu bari buze kuba baba. Babahinduriye aho bari kurara. Uti impamvu ni yihe rero? Impamvu ni ye bwana Muzehe Kamageshi, totora kantu ku kandi. Nukubera uyu Major Kitoko. Uwo Major Kitoko niho watumye mama 23 ihindurira abandi aho bari kurara. Yego. Impamvu ni iyi ngiyi rero uyu Major Kitoko abivuga ko baba bahinduriwe aho bagomba kuba atariho hantu kugeza kuri isaha bangaba bacumbitse.
ni ukuvuga ngo mbere na mbere wenda mbere yuko nkubwira iyo mpamvu ndagira ngo mbanze nkubwire ko nta gihe kinini bafite mu mujyi wa Goma. yego Kubera ko mama 23 bo baravuga bati niba aba bantu baje gukurikirana iby'amasezerano y'agahenge by'umwihariko ko nta ibirebana n'imirwano ntabwo bakwiye kuba muri Goma kubera ko Goma nta mirwano iri kuhabera. yego wamugari nanjye nibajije uburyo baje muri Goma kagira inkuru. Yego baravuga ati niba abantu baje gukurikirana iby'amasezerano y'agahenge nibageze akatoyi bageze ahehe aho ngaho hari kuba urugamba. Ntabwo hano muri Goma ariho bari gukurikirana amasezerano y'agahenge kubera ko nta mirwano iri kubera muri Goma. yego niba bashaka gukurikirana iby'ayo masezerano y'agahenge nibajye Karemi bajye Baraka bajye n'ahandi hakomeje kuvugwa umwuka w'ubwoba ku birebana n'izi ntambara barebe ni bande bari gushoza intambara ni bande bari kugaba ibitero ni bande bari gusunika abasirikare umunsi ku munsi ngo bajye kugaba ibitero. yego mama 23 reka avuga yuko aba basirikare ntago bakwiye kuba muri Goma. yego kubera yuko ntago ari cyo kibazanye cyangwa se ntago ibibazanye ari kuba muri Goma no kujya gukurikirana ibirebana n'amasezerano y'agahenge bazamuke mu minembwe bajye kureba uko ibintu bihagaze. yego ubwo icyo cyo misengikuraho cyo ugishize akadomo. yego ikintu cyakomeje kugenda kigarukaho rero ngo impamvu abangaba bageze muri Goma kandi bakumva ko iyo mirimo yose bagomba kuyikurikiranira muri Goma ni operation ikomeye cyane bwana Spy. operation nyizane cyangwa ni wowe uri buyizane? Operation uri tayari? Nyewe ndi tayari. yimanuki Kamage wayimanukiye? ya nta kibazo nta kibazo reka mbwira abantu uko aba bagabo ibyabo bihagaze kugeza kuri iyi saha. Umwanya n'uwawe avulanteni monsieur. yego bwana Spy. yego uyu mugabo bita Majoro Kitoko urumva ndimo ndakumva neza cyane. uyu mugabo ngo yaba yarahawe inshingano zigera kuri 3 mbere yuko aturuka Kinshasa. iya mbere ni iyi ndaza kuzikubwira ariko banzume cyangwa reka nzikubwira nanjye kubwira ibindi bikomeye ariko reka manze nzikubwire izi nshingano zigera kuri hafi kurenye uyu mugabo amanukanye. yego uyu mugabo inshingano ya mbere amanukanye ngo nukumenya aho ubwirinzi bwa mama 23 muri Goma aho buherereye ndetse n'ufata ubwo bwirinzi akabukontorora menye ngo nutakanda kano na kariya mu mujyi wa Goma uwo ni Kitoko. twagiye umutasi uri Spy ariko nawe ni Spy nawe ni umutasi ariko uyu nguyu murusha ubusipayi kuko yagiye kugera hano ku kibuga namaze kubimenya. ibyo byamenyekanye twikomereze. ikindi cya kabiri ngo cyari gutuma aba bagabo bifuzaga kugomera gukorera mu mujyi wa Goma nubwo atari hari rugamba. yego ariko ibireba n'amasezerano y'agahenge bagakomeje kuyikurikirana muri Goma. yego niko nyumva neza ndimo ndakumva bwana Muze Kamageshi. ngo nukumenya imikorere ya mama 23 muri Goma ubundi imezite. kumenya uburyo mama 23 mu mujyi wa Goma uburyo yoroganiza akantu ku kandi ibanyite n'abaturage umunsi ku munsi buri kimwe cyose bashaka kugira ngo bakimenye. uwo ni Kitoko wari wahawe mission. komeza Kamageshi. uwo bamwita Kitoko. yego icya gatatu yego kumenya aho abayobozi ba mama 23 baba. kumenya aho abayobozi ba mama 23 bagize ute bacumbitse. yego icya kane ibiganiro na Monesco. subiramo ako kantu. ibiganiro na Monesco. ubugambanyi bwa Cirombo bwari bwavuze ngo wowe Kitoko genda ukurikirana ikintu cya mbere utumenyera ubwirinzi bwa mama 23 aho buri ese ukanda karo na kariye kontorora ati niye drone izamutse nike kigiye kwinjira muri mama 23 nike kigiye kwinjira mu mujyi wa Goma nute twabwinjirira tukamenya aho buri tukazabukuraho tukabukoresha mu nyungu zacu bwite. yego ikintu cya kabiri ese mama 23 nutibanye n'abaturage nute twabajijisha nute twabadeviya ubundi twarangiza tukabinjizamo ideology yacu gutuma bahangana na mama 23 bagategura imyigaragambyo mwibanga rikomeye. iyi myigaragambyo tukazayinjiramo nka FRDC tukazayinjiramo nk'abasikare ba General Omega tukigarurira umujyi wa Goma. ingingo ya gatatu rero ibintu biba bikaze Kamageshi.
iyi ma 23 bakunzi ba irwana mu Kanderayike yamaze kwinjirirwa mu mujyi wa Goma ku buryo Chirombo yohereje abasirikare 3 ariko inyuma y'abo basirikare hari FDLR, inyuma y'abo basirikare hari FARDC, inyuma y'abo basirikare hari abacancuro, inyuma y'abo basirikare hari izindi mitwe zitwaje intwaro ngo ziteguye kuza gufata umujyi wa Goma. Erere ngena ati nyo bita Kitoko papa ngo Chirombo mwizereramo ku buryo buteye ubwoba. No mutasi. Urumva rero Bwana Spy. Yego. Ndagiye nkubwire ko icyo nicyo kintu cyatumye ma 23 ibwira abasirikare yuko aho kuba atari ahantu hari amahoro ahubwo ko bakwiye kujya gukurikirana ku mirongo y'urugamba. Ruga ati ntago mwemerewe kuba muri Goma na nubwo mwemerewe kuba na Bukavu. Yego. Kugeza kuri isahantu mwemerewe na ahantu hari imirwano abari mwe mujya gukurikirana ese nibande bari gushotorana ko ntago muzabimenya mwicaye i Goma. Yego. Abagaba ibitero bafa ariko ma 23 yababwije none se baraza kureba iki? Bari kuza kwicaja muri Goma ngo bigende biti? Bwana Spy. Yego. Ndagira ngo abantu badukurikiye batwumve neza. Batwumve. Ubundi iyo abari ibishoboka abantu 141 mudukurikiye mu Kanderayike byaba biteye isoni n'ikimwaro dufite like 41 murenga abantu 141. Yego. Bwana Spy. Ndagira nkubwire ko iya ubundi kuni ibi bintu byagakozwe. Yego. FARDC yakohereje abasirikare i Goma. Ma 23 nayo kohereza abasirikare i Kinshasa. Ubundi nuko byakagenze. Sinzi niba abantu bari kubyumva neza. Babyumve neza. Yego. Impamvu ndi kuvuga gutya no kugira ngo abasirikare wenda aba FARDC bari buze kuba bari i Goma baze kumenya neza koko ma 23 hari bitero iri gutegura mu bice bigiye bitandukanye wenda byaba Masisi yaba hehe hariho hose. Yego. Abo ngabo babasha kubikurikirana bari i Goma. Abona aba FARDC. Yego. Siko bimeze cyane. Ariko kandi n'aba 23 bakaba wenda bari Kinshasa cyangwa se bari ahandi wenda bashaka sinzi urumva. Nabo bamenye ngo FARDC iri gutegura iki. Yego. Bakurikirane niba koko iyo FARDC itari buze kugaba ibitero kugira ngo ayo masezerano y'amahoro barebe ko batari kuyarengaho. Yego. Ariko niba aba basirikare bari i Goma kugira ngo umve iki kintu neza Bwana Spy. Ndimo ndakumva. Niba aba basirikare bari i Goma barimo ngo barakurikirana ngakantu ku kandi. Yego. FARDC ikagaba ibitero katoyi. Yego. Baraza kubwirwa n'iki niba ari FARDC yabanje kugaba ibitero cyangwa niba ari ma 23 yabanje kugaba ibitero kandi bo bari gukurikirana ibiri i Goma ahari ma 23 gusa atari FARDC. Abangaba nabajura, abangaba nabaryi, izingizi ni imbebebe, izingizi ni nketura ziba zaje kwataka ma 23 mu buryo bw'ubwenge bavuga ati niba kanda karona kariya natwe turaba duhari tureba. Ariko ndashimira abayobozi ba ma 23 ikomereze Kamageshi. Najya nkubwire ko nyine iniryarya ihimwa n'iniryamirezi. Yego. Ma 23 yabaretse baraza bazi Goma. Yego. Bari kubwe na Monisco sha. Bamaze kuhagera Lawrence Kanyuka atatanga n'itangazo. Nari kugarukiho mbere. Yego. Yerekana ibitero bikomeje kugabwa na FARDC muri Masisi, yerekana amasaha bikomeje kugenda bigabwaho ibyo bitero kandi ko bikomeje guhitana abaturage uko biri kugarura mu bice bituwe n'abaturage. Yego. Urumva ubuhanga cyane Kanyuka. Ubwo rubudasa bwa ma 23 bakiriye abantu i Goma ahita atangaza ibiri kubera Masisi. Yego. Muri bya bice bajya kumva ngo ma 23 ikuyemo ngo wazana ndifashe toyi ibyo ngibyo yasa bitangaza. Arangije ni nko kubabaza abangaba ati ese mwakabaye muza hano cyangwa mwakabaye mujya aho ngaho abaturage bakomeje guhohoterwa. Yego. Kugeza kuri isaha rero urumva ko ma 23 impungenge zazo zifite ishingiro. Yego. Kandi Tshisekedi wenda arazi ko ari ubwenge ariko ibintu ngere kubwanye numva nta n'ubwenge burimo. Yego. Wenda sinzi wenda ashaka kuba yumva ko wenda yari yabiteguranye ubwenge ariko awutekereje neza uri kumva ko nta n'ubwenge burimo. Yego. Kuvuga ngo wohereje abantu i Goma niho bagiye gukurikirana ibyayo masezerano ngira ngo ntabwo uri buze kugaruka kuri Monesco kubera ko abangaba bagiye no kugira ngo banaganire na Monesco. Ubutasi bwa Monesco bwaranze kuri ma 23 burya hari ikintu abantu benshi bakwiye kumenya. Yego. Ariko dukurikiye n'abantu bangahe nonaha abantu barenga Bwana Muze Kamageshi barenga 154 uri muntu wese akanda like biteye isoni n'ikimwaro kuba turi kubagezaho ikiganiro ngiki bateremo barakanda like
ngo babwire n'abandi baze kumva ibyo Cirombo arimo arapanga. yego Ariko buri wese aramutse abikoze akanasharinga n'inshuti ye byagenda neza. Twikomereze. yego ni kukubwira ngo kugeza kuri iyi saha uburyo ma 23 ibanye na Monusco muri Goma Yego. ntabwo babanye kubw'urukundo. Yego. ma 23 irabizi ko umugambanyi wa mbere ifite, umwanzi wa mbere ifite muri uburasirazuba bwa Kongo ni Monusco. Ni Cirombo. Yego ni Cirombo, ariko Monusco ikaba ari ikindi kindi. Ni Cirombo mu mutaka wa Monusco. Yego iyi Monusco ngira ngo niyo yakomeje kugenda icumbikira FDLR igihe bagiraga gute, igihe bakubitirwaga muri Goma. Yego ibyo byo turabizi. Yacumbikiye FDLR benshi. Urumva ndimo ndakumva neza cyane. Iyi Monusco ngira ngo byakomeje kugenda bigarukwaho. Iyi Monusco ipakira amahembe y'inzovu. Iyi Monusco ibyayo ngira ngo urabizi neza yuko ntago nyine ari yo kubana na ma 23 muri Goma. Yego. Ahangaha rero bakoze ibishoboka byose Monusco kugira ngo ibashe kugira amakuru imenya kuri ma 23, ariko ma 23 igifata Goma. Yego. Yahise nayo ibana ku kintu bita Monusco. Yego. Iravuga iti muzazamo mu kigo cyanyu, uzakenera gusohoka mu kigo cyanyu azaza atembera tumuherekeze. Yego. Agenda akora ibyo akora narangiza asubire mu kigo. Yego. Kugeza kuri sare ikintu bita Monusco kuba yagira amakuru imenya kuri ma 23. Yego. Ni ikintu kigoye cyane. Bo nta kintu na kimwe bamenya. Ahangaha rero FARDC kubera ko ibizi neza yuko aba basirikare izaba yohereje mu mujyi wa Goma bazaba bafite ubwisanzure, bazaba bemerewe gutembera aho bashaka, bagatemberana n'aba ba Monusco. Cyari cyo gihe cyo kugira ngo bamenye akana kariye. Cyari cyo gihe cyo kugira ngo bamenye ese koko ubwirinzi bwa ma 23 buri hehe. Yego. Ese drone ma 23 iri gukoresha by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye zituruka hehe. Yego. Ibi byose aba basirikare by'umwihariko bayobowe n'uyu mu majoro nicyo kintu gisa nkaho cyakibazanye muri Goma cyane. Urumva ko imikoranire yabo na Monusco yari kuza koro. Yego. Kubera ko ntago aba basirikare ba ma 23 bagera kuri batatu nabo bari kuza kuba bari kumwe nabo bari muri aya masezerano yo kugenzura gahenge, bari buze kuba batemberana kandi bo bazi neza bo bazi bya Goma. Bo barabizi neza ntago ari ngombwa ko bari buze kuba batemberana n'abangaba. Kandi nta n'ikintu ma 23 yaba yungukira mu kuba abasirikare babo bari gutemberana n'aba FARDC n'aba Monusco muri Goma. Ma 23 nta hantu namwe ishobora kuba yakungukira. Nawe yakungukira kuko iragabwa y'ibitero za Katolika, gabwa y'ibitero za hehe. Urumva rero ntago ari muri Goma bari kubigaba ngo wenda ngabanga baravuga atari ko hano muri Goma twagabwe y'ibitero namwe muri kubibona. Yego. Ibi ngibi rero navuga ko n'ubugambanyi bukomeye cyane bwateguwe na uyu mugabo. Yego. Uyu mugabo Tshisekedi. Urabizi ko yohereje intumwa i Kampala cyane n'abacancuro bakomeje kwisuka. Yego. Uyu mugabo aragira ngo abanza akora akantu mbere y'amatora. Yego. Abantu babyumve neza. Tshisekedi ko ari gukubitirwa mu misozi miremire agakubitirwa hehe ibyo ntabyitayeho, ariko aravuga ati byibuze mbere y'amatora nkora ikintu abaturage bashaka kungiriraho icyizere. Yego. Ariko agasanga niya mitego ari gutega n'undi agasanga ma 23 yageze gute yamuvumbuye kare yamaze kuyitegura. Yego. Urumva uyu umutego ukomeye yarateze ma 23. Yego. Ariko n'abagabo bazi ubwenge, n'abagabo bafite icyerekezo kumurusha. Yego. Bo baba babibonye hakiri kare. Nari ndi kubwira rero uyu Tshisekedi kujya i Kampala akajya kuganiriza uyu Museveni. Nabonye Museveni ashyira hanze ibyo baganiriye avuga yuko by'umwihariko Tshisekedi ayohereje intumwa ye kugira ngo iganire nawe. Kugira ngo imufashe kubirebana n'ibiganiro. Yego. Urumva barya ngo Museveni nk'umuntu w'intararibonye, umuntu ushobora kuba wenda afite n'ijambo muri kano karere. Yego. Abe yamufasha ku bintu by'ibiganiro ko urabizi ko bavuga ko ma 23 ariho yateye ituruka zabonagana. Akavuga ati byibuze aramutse abishatse yamfasha. Yego. Ariko ibyo byose ntago ari kubikorera urukundo afitiye abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo. Yego. Ibyo byose ari kubikora kugira ngo abone amanota mu matora. Uwo ni Cirombo. Yego. Ari kubikora kubera ko kugeza kuri iyi saha abaturage ba Katanga bamuhagurukiye. Bamukaniye. Abaturage ba Katanga bamuhagurukiye kubera ko bari kumurega ibyaha
byibasiye inyoko muntu, kubera ko baravuga ko mu mpera za 2024 hari benshi bagiye bagwa mu bikorwa byagiye bitegurwa na Tshisekedi mu magereza agiye atandukanye, hagiye havugwa imyigaragambyo kugira ngo bamwe mu bantu muri Katanga babigwemo. Yego, uri kumva neza? ndimo ndabyumva. Ibi byose ni ibintu bigira gute bimwambura amanota. Yego, ari gukora ibishoboka byose kugira ngo Tshisekedi, kuko kugeza kuri ubu ngubu abo muri Katanga batanze ikirego mu Irahe. yego, Urukiko mpanabyaha. yego. Urumva ko rero Tshisekedi kugeza kuri Sahara afite so yagira ngo rero agira akantu byibuze akora muri Goma, agira amakuru make akora muri Goma mbere yuko aya matora aba. Ngira ngo urabizi ko yasezeranyije abaturage ubwo yari ari muri Amerika, ngira ngo urabyibuka neza twabigarutseho. Yego, yabasezeranyije yuko azagira icyo akora kuri iyi Goma. yego. Ibyo byose rero navuga yuko nibikomeje kugenda bigaragara no budasa bwa Tshisekedi, ariko navuga ngo 23 by'umwihariko coup de chapeau, kubera ko ibingibi byaje kuza basanga bari maso. 23 igomba gukora akazi gakomeye ko kwirukangana ndetse no guhabya haduyi, kandi tukayihabya ku kiguzi icyo ari cyo cyose bwana Muzehe Kamageshi. Ariko ikintu kimwe nsigara nibaza, aba basirikare 23 ikomeza kwemera ko bamanukira kwa kira kibuga cy'indege cya Goma, ntibashobora kuzaza bakamanura inkuba hariya ku kibuga cy'indege cya Goma. Ngira ngo uko byagenda kose 23 bafite ubwirinzi bukomeye, bafite n'ubutasi bukomeye. Yego, icyo ni ikintu cya mbere gishobora gutanga icyizere kuri Goma n'abayirimo yuko izi ndege za MONUSCO zishobora kuhamanukira. Ihamanukira kubera ko yahawe uburenganzira na 23. yego, kandi ikaba yamanje kugenzura abayirimo. So ibingibi nta kintu na kimwe bishobora guteza by'umwihariko kuri 23. yego. Nabo hari ibindi bamaze kugira ute, hari ibindi bamaze kuba bapanga. Niyo mpamvu rero FRDC bitazagira ute, bitazigira biyorohera ko yakwinjira 23 ikayinjira mu buryo ubwari bwo bwose, ko yakwinjira ishaka kwerekana ko ifite ubwenge. Rero hano point zero ho bimeze bite, naho turi buze kuba twahinjira turebe ibiri kubera hano kuri point zero, kuri champ de bataille, naho tuze kureba ibirimo birahabera. Ese ino point zero nubuhe bwirinzi bukomeye 23 yamaze kuhashira ku buryo Kipupu ibatombe n'ibindi bice bigatangira kuhatombe. Ese nubuhe bwirinzi, nubuhe bwo 23 yateye ingabo z'abarundi ku buryo nonaha ingabo z'abarundi zatangiye kwirukanga ziva Karemi na batayo bari bohereje ngo zije gufata Kiziba, nonaha zikaba zamaze kugira ubwoba ku buryo zatinye kwinjira muri Kiziba. Nubuhe bwo 23 yamaze gutera abacancuro FRDC yari yamaze kwizereramo bano bacancuro kugeza none tuvugana bakaba batinye kuza kwigwira ute, kwigora Minembwe, kandi bari bahawe iki, bari bahawe agafaranga. Uri hano kuri Rwanda rero icara dutotora kantu ku kandi, tugende twinjire Karemi, tugende twinjire Baraka, tuzamuke za Fizi, tugende twambuke hara muri Noro Kivu, tugenda twinjire Masisi, twinjire za Katoyi, twinjire kuri champ de bataille, tugaruke mu mugi wa Goma. Ese ino Goma kubera iki yamaze kwinjirirwa? Aba bayinjire binjiye mu buhe buryo? Kubera ko abasike ba FRDC bahageze ku bwinshi, bahageze mu buhe buryo? Ese General Mutayomba niki yahawe ngaraste warning yihawe na Chilomo? Ese General Omega yahawe intwaro zinganute zo gufata uyu mugi wa Goma? Uri hano kuri Rwanda. Teriki tera icyo twita agatebe. Teriki tera agatebe. Tera agatebe. Teriki tera agatebe. Muze twinjirane kuri champ de bataille, muze twinjirane kuki ku miriboko, muze twinjirane hahandi umwana arira nyina ntagira ute, nyina ntiyumve. Aho muze tugira ute, aho muze tuwe twahinjirana bakunzi ba Rwanda, tuwe twatotora iki, tuwe twatotora akantu kukane. Rero tudatinze mureke duhite duhamagara Muzehe Kamageshi, ubundi atwinjize kuri tere, atwinjize mu mibundano, atwinjize mu cyo twakwita urusasu, atwinjize mu cyo twakwita urusoro, atwinjize neza neza ku kibuga cy'imirwano, tuwe twareba ngo bimeze bite, tuwe twakumva ko kabisa Muzehe Kamageshi turi buze kugira ute, turi buze kuba twamufatisha. Ubundi neza neza Muzehe Kamageshi atwinjize kuki, atwinjize hariya kuri champ de bataille mu mibundano. Abakunzi ba Rwanda rero muze muri benshi,
muze muri benshi kabisa, mutere icyo twakwita iki, muze mutere icyo twakwita agatebe, ubundi twumve ngo bimeze biti. Bwana Muzehe Kamageshi, uraho neza? Muzehe Kamageshi rero ibyiwe birakaze, reka nze turebe, ndi kumuhamagara ariko akaza mu buryo ntashaka. Mwese rero muhe mukanda like, muhe musharinga bagenzi banyu, mubabwire ngo Muzehe Kamageshi. Bwana Muzehe Kamageshi, wongeye kwirirwa? Meze neza bwana Spy. Ewana nge meze neza cyane, ibintu n'uburyohe, ibintu n'ubutamu. Maze kubwira abakunzi ba Rwanda aho tugiye kuba twanyarukira hose. Ariko bujya nubwo mba nahavuze, ariko niweho muntu wera wirabura. Ubu ufite ya nkuru itarakoze ibirenge hasi, wa witeguye kuyizana. Yego. Ngira ngo abakunzi ba Rwanda. Yego. Bafite amakuru menshi cyane, ndaza kuvuga ko operation. Yego. Imeze nka ryabuye ryagaragaye ribatakishe isuka. Yego. Aho FARDC na MONUSCO. Yego. Bari bakoreye umupango wa 23 cyangwa se bari bakoreye umupango, ariko bikaza kumenyekana cyangwa se 23 ayikaza gufata ingamba zikakaye cyane, bivuze ko dukomeza kugenda tugarukaho. Yego. Turaza guca Karemi. Yego. Abaturage babwiye yuko umuntu batazi bagomba kumwereka. Aho ni Karemi. Aho ni Karemi. Yego. Iza kuri isaha igisirikare cya Kongo cyatanze itangazo yuko niharamuka hagaragaye umuntu batazi, abaturage bagomba gukora ibishoboka byose bakareba uburyo baza kuba bamwerekana. Yego. Turaza guca kuri Koloneli wa Wazalendo wiciwe Kipupu. Umukoloneli wa Wazalendo yashingiye akarizo mu gace bita Kipupu. Yego. Yego. Turaza kandi kugaruka nanone kuri 23 nyuma yuko nabwo yuko nkuko bakomeje kugenda bigarukaho isa naho yamaze kwinjirirwa, yamaze no kwerekana by'umwihariko yereka amahanga ibiri gukorwa na FARDC ni ibiki. Abakunzi ba Rwanda ntibaze kujya kure, byose barakomeza kugenda babikurikirana neza cyane 5/5. Yego. Icyo basabwa nta kindi abari gukanda like na subscribe, ubundi ibintu bikamera neza cyane. Ko numva amakuru yo ari menshi. Amakuru ni menshi, abakunzi ba Rwanda ntibagiye kure rwose, tubafitiye amakuru menshi cyane. Nizere ko bakomeza gukora share kugira ngo n'abandi babashe kuza gukurikira aya makuru abagezweho by'umwihariko muri aya masaha. Yego. Bwana Muzehe Kamageshi rero, amakuru yacu tuyaherehe. Njye ubwanjye numvaga bitewe n'uburyo nashushemo, numvaga twahera kuri operation yo mu mujyi wa Goma. Ariko reka iyi operation mu mujyi wa Goma. Yego. Tuze kuyigarukaho. Banje kubwira abantu aya makuru yandi. Twamaze kubwira abakunzi ba Rwanda ya makuru yandi. None duhere kuri aba basirikare barimo barahigwa cyangwa inkuru tuzitondeke akantu ku kandi. Reka duhere Karemi. Yego. Reka duhere Karemi kugeza kuri isaha, ngira ngo Karemi hari ikintu cyitwa ubwoba bwinshi cyane. Karemi hari ubwoba bwinshi. Yego, kugeza aho leta ya Kongo kugeza kuri isaha iri guhumuriza abaturage. Yego. Ari yo ikigenzura Karemi. Yego. Ibaze aho leta ya Kongo niko yamaze kureba uburyo ibintu bihagaze. Yego. Ukabona umwuka w'ubwoba uri muri Karemi. Yego. Yatangira gutanga amatangazo abwira abaturage yuko FARDC ubwo muri rusange na leta ya Kongo aribo bakigenzura Karemi, itigeze ijya mu maboko ya 23. Yego. 23 ntabwo iravuga yuko yigeze ifata Karemi. Ntabwo yigeze bitangaza, nta nubwo yigeze igaragaza yuko abasirikare bayo berekeje Karemi. Yego. Ariko leta ya Kongo yatangiye gutanga impuruza, yatangiye guteguza abaturage ibabwira yuko kugeza kuri isaha ari igifite Karemi, yuko bakwiye kwicara bagatuza. Yego. Uku kudatuza kw'abaturage kuri guterwa n'iki? Uku kudatuza kw'abaturage kuri guterwa nuko kugeza kuri isaha ahangaha muri Karemi hari kugaragara imodoka nyinshi za gisirikare. Yego. Ziri gukomeza gutembera muri Karemi, cyane cyane ngo ziri gukora icyo bita umukwabu.
uyu mukwabu rero twahoze wenda rimwe twaje ku updating abantu kare tubabwira yuko uyu mukwabu uri guterwa ngo na bamwe mu basirikare ba FARDC kugeza kuri iyi saha badashaka kujya ku rugamba. Abasirikare bari burijwe mu bwato bagiye kwerekeza Baraka, yego, ubundi ngo bakomeze kujya kurwana muri teritwari ya Fizi nyine, by'umwihariko mu misozi miremire. Bararuca baravuga ati twe ntabwo byakunda, ntabwo turi buze kuba tujya kurwana mu misozi miremire, bavuga yuko ntacyo bari kujya kurwanira. Ngira ngo uvuga batarabona, yego, aba basirikare uburyo bagiye bagwa mu bice twagiye tubwira abantu by'umwihariko ubwo bari bambaye inama 23, yego, ntabwo bari kwemera gusubira mu bice byo mu misozi miremire. Abo ni abarokotse kubera ko aba basirikare bari banze kurira ubu bwato, harimo n'abasirikare barukukiye Wenzere. yego, muri abasirikare barukukiye Wenzere rero bivuga ko nk'uko leta ya Kongo yibivuga, ntabwo ivuga ko abasirikare barwanye ngo batsindwe, yego, ivuga ko aba basirikare bataye Wenzere ku bushake bagahunga bagahungira Karemi. Ariko aba basirikare bo bavuga ko bacitse ku icumu, yego, bavuga ko haguye bagenzi babo benshi noneho bakaza gucika ku icumu bakaza guhungira Karemi. yego. Ubwo rero hari gutegurwa nyine uburyo aba basirikare baza gusubizwa by'umwihariko kurwana mu misozi miremire. Abavuye ku Wenzere by'umwihariko ngo nibo babaye abambere mu gufata iya mbere mu kugomora bagenzi babo, yego, bababwira yuko nta mpamvu n'imwe ihari yo kujya gupfira mu misozi miremire, bababwira yuko urugamba rwo mu misozi miremire kurutsinda bigoye. Abangaba bavuye mu bwato, bamwe muri bo bahita batangira no guhunga, bikuramo imyenda ya gisirikare, aribo kugeza kuri isaha bari guhigwa. Ariko abandi kugeza kuri isaha banze kujya ku rugamba, bo banze guhunga ariko banga no kujya ku rugamba, yego, baravuga ati twe ntaho turi bujye. Bari mu kigo cya gisirikare kugeza kuri isaha barafunze, yego. Ibi byose rero byo gukomeza guhiga by'umwihariko abangaba bahunze urugamba ariko bakikuramo n'umwambaro wa gisirikare bagakomeza guhungira mu baturage, ndetse hakikubitiraho ngo n'abandi ngo bagaragara mu mwambaro wa FARDC ariko atari aba FARDC, yego, ngira ngo twakomeje kugaruka ku ma operation agiye atandukanye. Ibi twarabivuze, abantu bagira ngo ni bya bindi byacu twabuze. Operation ya za Ruvungi, uburyo hakomeje kugenda havugwa yuko ngo hari umukolonel Dode wagiye ufata abasirikare by'umwihariko ngo batari aba FARDC akabambika umwambaro wa FARDC akabambika umwambaro wa Hibu, ngo bakajya kugurutsa amadrone akaza agahitana abasirikare ba FARDC bavuga ko bibishya amakotoni, yego. Ibyo twarabivuze. Urumva ko na Karemi iki kintu cyongeye kuhagaruka. Itangazo FARDC yatangaje ivuga ko ngo hari abasirikare kugeza kuri iyi saha bambara umwambaro wa FARDC ariko atari aba FARDC, yego, abo nabo bari guhigwa muri Karemi, yego. Ibi byose rero biragenda bikarema icyuka cy'ubwoba mu baturage bari kubona bamwe mu basirikare, bamwe mu bajene babo cyangwa se abana babo bari gutwarwa kubera gukekwaho ko ari aba FARDC, cyangwa se kubera gukekwaho ko wenda ari bamwe mu bambara umwambaro wa FARDC batabikwiye, bagafatwa bakajyanwa mu kigo cya gisirikare by'umwihariko cy'abamarine. Ahangaha ubwoba bwabaye bwinshi mu baturage, ndetse abaturage bahawe itangazo y'uko umuntu bari bubone batazi, yego, isura bari bubone batazi, bagomba gukora ibishoboka byose iyi sura cyangwa se uyu muntu bakaza kuba batanga amakuru ku gihe kugira ngo FARDC babashe kujya gufata uwo muntu, yego. Ibyo byose rero bisa nkaho byakomeje gutera ubwoba abaturage. Impagarara ni nyinshi, urumva kubona amamodoka azunguruka, abasirikare bamwe bari guhunga, abandi bari gufatwa bajyanwa nyine nk'ibisambo, uburyo bari gufatirwa mu mujyi ukabona umusirikare bamutwaye nk'igisambo. Ibi byose ntabwo umuturage yabibona ngo umutima ujye hamwe. So nkavuga yuko no kugeza kuri isaha Karemi iri mu bwoba, akaba niyo mpamvu rero leta ya Kongo iri gutanga amatangazo menshi ihumuriza abaturage ba Karemi, ibabwira ko kugeza kuri isaha bakigenzura Karemi. Ariko bwana Muzehe Kamageshi, ibyo ngibyo tubivuge kandi tunabigarukeho. None we urahakana ko FARDC atari yirimo irakontorora Karemi? Ntabwo ndi buhakane ko FARDC atari yo iri gukontorora Karemi, ariko ubwo batangiye kugenda bagira ubwoba bakanatekereza ko binjiwe ndetse ko hari abantu bambara umwambaro wa FARDC atari aba FARDC, yego, biragaragara ko igihe cyo gukontorora Karemi cyaba kiri kugenda kibarirwa ku mashyi, yego. Niba kugeza kuri isaha batangiye guhohotera abaturage, babakeka ko bashobora kuba ari abama 23 na twirwaneho, yego, ubwo uhita wumva yuko kugeza kuri isaha Karemi iri mu bwoba bwinshi cyane. Niba kugeza kuri isaha Karemi
irimo abo basirikare bacitse ku 10.0 yego bakaba aribo bari Karemi bafite ubwoba bari no kugumura bagenzi babo. Uhita wibaza kugeza kuri isaha Karemi igihe haramuka havuze isasu ryama 23. yego Niba kugeza kuri isaha Karemi yego abasirikare ba FARDC ubwabo bari kurasana, bamwe bashaka gusubiza abandi ku rugamba, yego abandi badashaka kujya ku rugamba. Uhita wumva aho kugeza kuri isaha Karemi ihagaze. yego Kuko Karemi iri mu maboko ya FARDC ariko nanone itari mu maboko yabo, yego isa nkaho iri kubacika bayizi. Navuga ko rero kugeza kuri iyi saha nyine nibyo biri Karemi. Kamageshi ko rumva ibintu bikomeje gukomera hariya Karemi, ninde uzatabara abasirikare ba FARDC bari hano za Karemi bwana muzehe Kamageshi? Ngira ngo kugeza kuri iyi saha Yego. nibo ubwabo bafite urufunguzo by'umwihariko rwo kuba bagira icyo bikorera. Kubera yuko ngira ngo igituma bari kwanga kujya kurwana cyane cyane barabizi ko urugamba ntabwo bashobora kurutsinda. Yego Ngira ngo mu minsi yashize twagarutse ku ijambo, sibyo? yego ndimo nakumva. Bayahaga aburira Nebo. yego Uyu nguyu Mbayahaga reka mvuge yuko n'umwe mu bantu bagiye bagaragaza yuko ingabo za Kongo zikomeye, ingabo z'abarundi zikomeye zidashobora gutsindwa n'umutwe nka 23. yego Wafashe ya mbere mu kujya kwereka abantu nyine yuko ku rugamba ibintu bimeze nabi, avuga uduce twinshi bari kugenda ngo 23 ikubitirwamo. yego Ariko ejo bundi yaratoye atangariza Neva ukurikije yego ubona barabasuhungu ba ruguru bameze, yego ubona barabahungu mu misozi miremire ba mama 23. bama 23. N'aba basirikare bacu bari koherezwa ku rugamba badafite n'umwitozo, badafite n'ibikoresho bihagije. yego Ati haracyari akazi gakomeye. Abasore bajye kurwana hariya ahantu bakwiye kubanza gutozwa bihagije kugira ngo bajye kurwana hariya, kuko biri kugaragara ko bari kujya kurwana ariko nta myitozo ihagije bafite yo guhangana n'umwanzi bari guhangana mu misozi miremire. So ibi ni nabyo bikomeza kugenda bigaruka. yego Bwana Mutotoriyo, aba basirikare by'umwihariko ba FARDC na FDLR bari kujyanwa ku rugamba, bari kujyanwa batabishaka. yego Abantu bari kujya ku rugamba kubera ko wenda babishaka ni abacanshuro, yego ni abawazarendo, kuko abawazarendo nta gato bari gushyirwaho, nibo bari kujyaho ku bushake. Wenda na FDLR kubera inyungu bafite na P5 kubera inyungu bafite muri iyi ntambara. yego Ariko umusirikare w'umurundi nta nyungu afite muri iyi ntambara. yego Niyo mpamvu kugeza kuri isa abasirikare b'abarundi bo kujya kurwana, yego ntabwo basubira mu Burundi, bo mubanze kurira ubwato bo ntabwo barimo, kubera ko nta rindi shobora bafite imiryango mu Burundi, nta handi hantu bafite guhungira, kubera ko niba n'ubundi urugamba mu hariya Karemi n'ubundi barahigirwa muri Kongo, nibajya mu Burundi baricwa. yego nta yandi mahitamo bafite. kandi iyo amahitamo ari amwe aba ari umwanzuro. Yego ariko umukongomani baravuga ati njyewe ntabwo ndi buze kujya kurwana, yego wenda muzamfate mu buciwe bwo gupfa, yego aho kugira ngo ngende n'ubundi nicwe nabi, yego aho kugira ngo ngende mfatwe n'aba 23 n'abatwirwanyeho banyice nabi, afazari njyewe nafatwa nkafungwa acirwa urubanza akwiye gucira. Kuri isaha ndakubwiza ukuri ibyo babonye mu misozi miremire nibyo biri gutuma kugeza kuri isa bakomeza guhunga urugamba. yego Mu minsi yashize yego ngo turacyari kuri aha Karemi, kurikira kandi like. yego dukurikiwe n'abantu barenga 90, buri muntu wese akanze like byagenda neza cyane. Mu minsi yashize twagarutse by'umwihariko ku birebana n'abafaransa, by'umwihariko umusirikare wa FARDC watangaga inkuru za kuri Tshisekedi agaragaza yuko urugamba bari kurwana badakeneye ubwinshi bw'abasirikare. yego Yaravuze ati twe ntabwo dukeneye ubwinshi bw'abasirikare baza kugwa hano by'umwihariko mu misozi miremire, ntabwo dukeneye ubwinshi bw'abasirikare baza kurinda Baraka, ahubwo dukeneye ibikoresho bidufasha guhangana n'umwanzi. yego Dukeneye ubwirinzi bw'amadrone kuko drone ziraturembeje. Dukeneye intwaro zishobora kudufasha natwe kurasa umwanzi. yego Rero aba basirikare bari kujyanwa hariya navuga ko bari kujyanwa nko ku gahato. yego
kandi bakajyanwa babizi neza yuko nta kintu bafite kiri buze kubafasha no kubashora imbere kugira ngo bapfe, ariko nta kintu bafite gishobora kuza gutuma bahangana na 23 na twirwaneho. yego niyo mpamvu ubona ko abasirikare bakomeje kubibamba kugira ngo bajye kurwana, ariko kandi nkanabona yuko abasirikare bari kwanga kujya kurwana bafite ishingiro. Bwana Muzehe Kamageshi, ibintu byo birakaze kandi ibintu birushijeho gukomera mu bice bitandukanye. 23 iri guhanganamo n'ingabo za FARDC. Rero ngo koroneri yamaze kuba yashinga karizo kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umukoroneri yego umukoroneri w'umuwazalendo imirwano imaze iminsi ihanganisha 23 yego na leta ya Kongo ifatanyije na P5 wazalendo n'indi mitwe myinshi kugenda igaragara yuko ishyigikiye iyi leta ya Kongo. yego ngira ngo ni urugamba rukomeye cyane bigaragara by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye byo mu misozi miremire. Ahangaha rero igikomeje kugenda kigarukwaho yego urupfu rw'uyu musirikare by'umwihariko w'umuwazalendo. ariko Bwana Muzehe Kamageshi, abantu bari kwibaza ati se Kamageshi ko nta myuka afite, ati ngo yaba yagwaye yarembye. Oya, imyuka ndi nayo. yego sinzi niba abantu batari kumva yuko mfite imyuka. oya, barimo baravuga ati Kamageshi ubujya ari kuvuga ati ntago ariko tumumenyereye, ati wasanga yatsinzwe urugamba. Niko comment zirimo ziravuga. Oya, nta rugamba, nta gutsindwa urugamba. yego kuri isaha ariko utarakomeza abantu 105 mudukurikiye buri wese akanze like akanasharinga inshuti ye, ndakeka byose byagenda neza cyane. yego Kamageshi. ni umukoroneri wa wazalendo uzwi ku izina rya Rushaba. yego akaba ngo yagiye mu mirwano ya Kipupu mu misozi miremire, nyine byumvikane ko uyu muwazalendo ngo ni umwe mu bantu aho bari barashigeshe by'umwihariko abanyamurenge mu misozi miremire. uyu nguyu rero navuga ko bisa nk'aho ari inkuru nziza ku banyamurenge, ariko kikaba ari ikibazo gikomeye cyane nyine wenda kubarwana ku ruhande rwa leta ya Kongo, yuko uyu mukoroneri yego umuwazalendo mumbaza aya mapeti bayambarira. uyu nguyu nawe kugeza kuri se amaze gushinga karizo 23 na twirwana bamuteye ishanje. Ibi ngibi leta bikomeza gutera ubwoba w'abasirikare, nibikomeza gutera ubwoba by'umwihariko abajya kurwana mu misozi miremire, aho bakomeje kuhareba nk'umuntu uri kubona iwabo hari gushya. yego buri muntu uri kubona iwabo hari gushya kugira ngo ahinjire. eRwanda 250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. eRwanda 250, the voice of truth. ushobora kwibaza ngo iyo operation ni yihe?